ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze abasitiriya wabigasuka ku mediyativi uyu ni umuhungu w'abanyarwanda ajezwizwa mu gipangu icyongere mu nkuba umwami w'abagore uyu munsi niyemeje gahunda yo kuza gusubiza ibibazo abantu bajya bambaza ndetse n’ibyo abandi bantu bakunda kwibaza kuri ngewe hari n'abandi bajya batekereza ibindi bindi kuri ngewe ariko uyu munsi niyemeje kuza kubasubiza ibibazo mujya mumbaza abantu benshi bakunda kumbaza ngo cyangwa se bakunda kuvuga ngo ese jayiswi zo mu mipangu kuki ukunda kwibonekeza iyo bavuga kwibonekeza baba bavuga ngo muri iyi gahunda turimo yo guhashya ndetse tukanarwanya twivuye inyuma abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'abakomeje gukomeza kwigira abaheza nguni bapfobya leta y'igihugu cyacu cy'u rwanda abo bose nyuma yo gufata umwanzuro wo gutangira kubakumira meze nk'umuntu utandukiriye cyane n'ibyo nakoraga bya shop biz abantu batangiye kuvuga ngo ndimo ndibonekeza cyangwa se wenda ngo ndimo ndagura inzira igisubizo nshaka kubahereza ni iki ngiki umuntu wese ufite iyo myumvire umuntu wese ushobora gutekereza ko ndimo ndibonekeza cyangwa se wenda ndimo ndagura inzira ahubwo uwo nguwo ntabwo ari n'umunyarwanda kuri bwange numva atari umunyarwanda kuko umunyarwanda muzima ntabwo ashobora gutekereza ko hari umuntu ushobora kugura inzira kugira ngo avuganire igihugu kugira ngo aharanire iterambere ry'igihugu ngira ngo wenda mwanabibonye witwa sarongo wakoze umuhanda ungana na metero n'igice cya kilometero uyu sarongo ajya gutekereza icyo gitekerezo nta muntu wigeze amujya mu matwi ngo uzakore umuhanda kugira ngo leta ize ikurebe babone ko ari wowe sarongo bagire gutya aho iya ntabwo bibaho ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo ibikorwa byiza by'iterambere cyangwa se kuburi patiyoti ugaranira kuba wakora ibyo bita patiyotisme biguturuka wowe ubwawe mu mutima wawe umutima nta mwawa ukomeza kugupushinga buri munsi uri munsi ati se kuki ntakora ibi mparanira kugira ngo igihugu cyanjye gitere imbere mparanira kugira ngo hatagira umwanzi utera igihugu cyanjye si arongo kuba wenda yakoze uriya muhanda abenshi barimo barabifata ko ari ukwibonekeza ariko se aribonekeza kugira ngo agere ku iki yahabwe iki ntacyo ahubwo yabikoze kugira ngo humbukirwe abantu benshi cyane mu muhanda ni nayo mpamvu nagera abantu benshi cyane nabonye batabasha kuvuga atari uko badakunda igihugu ahubwo gusa muri kamere yabo badakunda kuvuga cyangwa se wenda bafite byinshi cyane bibarimo bituma batabasha kuvuga abo bantu banabuzeho mu gihe cya bibiriya ngira ngo buramwibuka umugabo witaga umugabo wagenaganaga na monsi bita haruna ngo ntabwo yari umuvuzi wa cyane ntabwo yavugaga cyane muri ngo yaranadidimangaga yarameze nka monsi Mose ni nawe ngo yaranadidimangaga niba ntibeshye muri bibiriya biranavugwa cyane ariko bagerageje ibindi bishoboka byose kugira ngo babashe kuba barwana ku bana b'abisirahire none ngenda ngaha ndi umuntu ushobora kuba pari segonde nibura mw'i segonde rimwe ushobora kuba navugamo amagambo ijana ayo magambo ijana ngena irirwa mvuga ku nkumi gusa amabuno y'abakobwa eeee nirirwa mvuga ku mafaranga ntatunze eeee mvuga ibindi bintu by’ubugoryi bidafite akamaro mvuge ku nzoga nirirwa mvuga ibidafite umumaro Kuki muri uwo mwanya ntagakwiye kuvuga ngo nubake igihugu cyanjye ariko nkumira abashaka gucyambura ubusugire bwacyo kubera iki ntabikora uko niko kugura inzira nagira ngo mbaze wowe ufite imyumvire mibi wowe nawe nawe mbafite imyumvire mibi uko niko bita kugura inzira hari n'abandi bajya baza bakavuga ngo jeswizu wabipangu nkuri gikongomani ese koko umukongomani uvuga ikinyarwanda nk'icyo mvuga uwabaho hari abakongomani binjiye mu rwanda kera cyane bana amazina y'imyaka igera mu ijana batuye za kanza kansayire muzagende mu barebe hariya igikondo muzagende mu barebe kugeza n'ubu ngubu barajya bafite akisenti ya gikongomani

ese esegezwe izo mipangu ibyo bitera hamwe ibyo bigarasha ntibizakwica reka nda reka nda reka nda ndakingiye ndakingiye ni ibinyabwoba ni ibibwa ni ibya rubebe ni za nyakabwana ntacyo bantu bariya bara ntacyo bantu twara ejo bundi bamamagariye ngo ngo babo bita ngo fbi baragenda barikiri gita baraseka nabwo mu kirenge ngo bamamagariye fbi maze kubona ngewe ndategereza mbona fbi ba, hamaga, vuba ndavuga nti noneho nanereka ngerageza ibishoboka mamagara ahubwo ngewe oeho no no, polisi yabaho ngabo bamamagariye fbi ba, ko bamagaiye fbi ge hamagari ane imenyeshe ko hari abantu bamamagariye fbi ariko menya fbi yabonye ko ni roko cyane ntiyamamagara none ngewe nkaba nagira ngo nanjye wenda mvuge ibyabo bantu bamamagariye fbi nimpamvu mpamvu bakomeje kuba babitekereza urumva ko nyine n'ivayisiviresa ni ukuvuga ngo utambonye nakubona hehe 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 tugenderaho abanyarwanda twese uburere mboneragihugu mbona ntabwo bari bo barangitaba bitewe n'uko baba bafite ubwoba muri bo ndavuganire kambyibure rebe nirubone n'ibirwari none ndagira ngo nongere nsubize abandi bantu bari harimo zijya zimvugisha cyane zimbwira ngo ngo ngobure tu dufate igihugu ndagira ngo none nanjye mbisubirize mwoka byaramwe nka mwe muhora muvuga buri munsi ngo nimufate igihugu nimufate igihugu nimufate igihugu nimufate igihugu nagira ngo nanjye munyibwirire nibura umwaka mwumva muzagifatiramo wenda iby'amatariki ntimubizi ndize n'ukwezi ntimukuze ariko mwatubwira nibura wenda umwaka mujya mutekereza ko bishobora kuzakunda mwambwa mwenda imwe mbaza imbwa z'intera hamwe ugasanga abantu bari aho barashinga ibikundi barashinga amatsinda ibyo byari ibya kera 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 icyenda kane ubwo mwicaga abatutsi ariko ubu ntabwo byakongera ntibyashoboka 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 ibibabwira n'ingewe ubibabwiye nta wundi muntu ubibabwiye ariko ibyo nzi byo ntibyashoboka abanyarwanda z'ugira ngo bo banabyemera ko bibaho ukundi ntimukabone utudukundi tw'imbobo n'uduki byose birimo bigitwara ingabire n'ibyo bicucu bindi by'inyangarwanda mutekereze ko wenda ngo hari undi muntu ubashyigikiye nibyo bicucu gusa ngewe kuva nyiri ku isi tuzahangana bishoboka bishoboka ngira ngo nongere nsubize none nabo abongaho ngo bitahuka nabonye hari uwanyandikiye kuri instagram mbwira ngo bamaze kumenya ngaho nkorera ngo bamaze kumenya ngaho ntuye none ndagacura singe ngira aho ntura mfite ntuye mfite nkora mfite niga none nsubize ngo ntagire agacurama ntagire aho nta ndahafite niba mwarahamenye nisaba cyane ni isabune cyane rwose kwa kuba mwarahamenye mwamaze kubona ko ntaringegera nk'amwe ubusugabo gusa bw'ibicucu n'ibiririmo abandi bantu bakunda kumbaza nabo bo ndashaka kubasubiza abandi bantu bakunda kumbaza ngo esegekiswi zo wa mipango kuki ukunda gutukana ndagira ngo mbasubize mabwirane niba dukana ndamaze kubera ko izi ntera hamwe ntizigomba ntizigumbe icyubahiro na kimwe na kimwe umuntu yamennye amaraso icyenda kane abatutsi kugeza ubu ngubu aracyashaka kubakurikirana ngo yongere abatsembatembe uwo muntu agomba ikihe cyubahiro ni ikihe agomba ikihe cyubahiro agomba ikihe cyubahiro niyo mpamvu ndamaze amaze ibyo nabyo ndabishubishe ntekereze ko mbishushe abandi bantu bakunda kumbwira ngo jiswi zawe mipangu ngo ngo waratumwe nyine ngo ndigatumwa ndagira ngo nabo basubize muri iyi mvugo niba wumva ko soya ntumye cyangwa nyoko yantumye ubwo naratumwe ariko niba uzi ko batigeze bantu maso na nyoko menya ko ntatumwe abo nabo nizere ko babonye igisubizo cya nyacyo ubwo n'abandi bandi bari buze kuza kumbaza ibibazo mwaha ngaha nzabisubiza ubutaha uyu munsi nasubizaga bikeya nyine ku buryo bagiye bambaza abandi nabo bakomeza kuza kugenda bambaza ibibazo byanyu mubishyire ahangaha nta mwenda yagenda basubiza buri cyumweru kujya kujya agenda basubiza ibibazo bitewe n'uko mwagiye mumbaza bitewe n'uko mwagiye mumbaza ibi byonyine n'ibyari bindembeje cyane byakundaga kubazwa cyane ndakeka ko rero mbishubishe kandi nkabisubiza mvugo mwose mwumva ntabwo nakoresheje amarenga ntabwo naciye ku ruhande niyo mpamvu mbabwiriza mwoka byaramwe abakoze abasubirayibi dore dasuku meja tivi ni mwarakoze cyane ndetse muri abantu b'abagabo ntanubabura kubashimira ariko nawe utarayikora ukaba nta na gahunda ufite yo kuyikora ubyiborere rwose ariko ubaye ufite gahunda yo kuyikora hehe hehe nkunda za dusarayi buburiye amoko arya hehe hehe rwose turi kugarika